dufitemo amajwi agiye atandukanye, hari za soprano, arizo zizi. Alto nazo ziri hano. Yose noneho twayahuje harimo n'ibicurangisho. Rero yo kubihuza amajwi umuntu ahita yahanagura nyine akaba arimo isuku kurya atandukana n'amajwi yafatiwe ahandi hantu runaka wenda nko mu rusengero cyangwa mu bitaramo. Ubi gutwara igihe kingana iki nko gukora indirimbo ukaba uyirangije byose nyine birimo n'abaririmbyi kuza bakaririmba? Yego, urebye ubundi indirimbo ishobora gufata hagati y'amasaha 4 n'atandatu. Oya, studio ni ya Delight Choir, niho ibihangano byacu bikorerwa. Twifitiyemo abatoza, abahimba, abacuranzi ndetse nanjye producer, rero byose nitwe tubyikorera. Twifuza gutera imbere mu buryo bw'imiririmbire kuko nicyo korari imaze, ikindi tugatera n'imbere mu buryo bw'ubushobozi, ariyo mpamvu dufite ishuri rishyashya ridufasha mu buryo bw'ubushobozi. Turi bijyanye n'imyitozo dukora, mbese tugamije iterambere, kugira aho tuva naho tugera, ariko tugasakaza ubutumwa mu majwi, ariko mu majwi anogeye amatwi. Korari nkingi rero ubushobozi tubukura muri twebwe ubwacu, kuko bamwe babarimo bakora, abandi tugasaba ababyeyi, ariko tukagira n'abandi bantu badukunda badufasha, akaba bitwa abamambure bacu. Icya mbere ni ugukomeza gushimira abantu bakomeza kudukurikira, komeza gukurikira ibihangano byacu, yaba kuri izo mbuga nkoranyambaga. Kandi ikindi turashimira ababyeyi bacu uko bakomeje kugenda badutera inkunga, abamambure turabashimiye. Ibi byose twagezeho ni ukubera bo, badahari ntabwo byari gupfa gukunda. Kugachi sano kuji.
ndagusuhuje kandi nkwifurije ibihe byiza cyane wowe wahisemo gukurikira Itabaza TV akanyaniza komeze neza cyane kandi komeje kugira amahoro n'amahirwe mu byo ukora byose ndizera ko umeze neza cyane nanjye meze neza nitwa Sami Celestin ngo ikaze kuri Itabaza TV natembereye njya mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Kamonyi ahantu iyo ufite impamba ubizi neza ko itazakugeza I Kigali uyirira aho ngaho ni ku Ruyenzi rero ndi kumwe n'abajene abasore n'inkumi bakibyiruka babarizwa mu itorero ry'Abadiventisi b'umunsi wa karindwi rya Ruyenzi nibo tugiye kubana nabo muri iki kiganiro kugira ngo tumenye byinshi kuri bo uko babayeho ibikorwa byabo n'ibyo bateganya ndi kumwe rero n'umuyobozi wabo ku ikubitiro boss ikaze kuri Itabaza TV muraho turashima Imana murakoze cyane amakuru ni meza Perezida rero mbere yuko dutangira ikiganiro twabasaba ko mudushyira imbere y'Imana yego Uwiteka mw'Imana yacu twongeye kugushimira uburinzi bwe bwabanye natwe kuva tuvutse kugeza amagingo aya n'ukuri mw'Imana n'urukundo rwawe ushimirwe tugize umugisha rero wo kubana n'abashyitsi turakwinginze mw'Imana iki kiganiro tugiye kugirana mw'Imana ugaragare kandi cyoborwe na mwuka wera kugera ku musozo tushime izina ryawe ibyo byo tugusabye twizeye mu izina rya Yesu amen ibwira abantu badukurikiye hanyuma unatubwire korali yanyu ko yitwa unatubwire ni yariyo murakoze amazina yanjye nitwa Uwase Giovanisi nkaba ndumwizera w'itoro ry'Abadventiste w'umunsi wa karindwi rya Ruyenzi by'umwihariko nk'uko mwadusuye ahangaha mwadusuye nka korali Imana yemeye ko mba perezida wa korali Delight ibarizwa mu itorero rya Ruyenzi ndumva ari ibyo ni korali y'abajene bigaragara ko harimo n'abakiri batoya benshi mu rubyiruko iyi korali yatangiye ryari igitekerezo cyo kugira ngo ijyeho cyavuye he bo iyi korali Delight yatangiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu uko mwatubonye hano ndatekereza nta muntu n'umwe urimo watangiranye nayo amateka atubwira ko yari korali y'abana babarizwaga ku itorero rya Ruyenzi nk'uko mubizi Ruyenzi yagiye iturwa n'abantu babimukira natwe nuko nk'uko twisanzemo ariko bigeze bibiri na gatatu dufata umurongo wo kubaka korali noneho ihamye ibyo ari korali y'abana dukomezanya uko nguko ari korali noneho ku Ruyenzi bahita bashinga indi korali y'abana n'ubu ngubu niko bimeze Imana rero yaratubashishije n'ubu ngubu turacyari kumwe kugeza amagingo aya turi korali murakoze korali n'ubundi nk'uko dusanzwe tubimenyereye icyo ibikora nivugabutumwa ariko binyuze mu ndirimbo niyo mpamvu turi kumwe n'umutoza w'iyi korali uratangira wibwira abantu badukurikiye hanyuma utubwire bite by'iyi korali ku bijyanye n'imiririmbire kuva mutangiye kugeza ubu ngubu murakoze cyane amazina yanjye nitwa Nkurunziza Emery Daniel nkaba koko ndi umutoza w'iyi korali Delight ku cyerekeranye n'imiririmbire turi mu murimo w'ivugabutumwa twahisemo gukora uyu murimo tubinyujije mu buryo bwo kuririmba nkuko ubimbajije rero ku kijyanye n'imirimbe turi gutera imbere turi bijyanye n'imyitozo dukora mbese tugamije iterambere kugira aho tuva naho tugera ariko tugasakaza ubutumwa mu majwi ariko mu majwi anogeye amatwi nubwo buryo navuga ku cyekanye n'imiririmbire dukomeje imyitozo turifuza ndetse mu minsi iri imbere kuzaba dufite umwimerere wacu mu byerekeranye no kuririmba imiririmbire ubwo uti imyitozo nk'umutoza w'iyi korali bimeze bite bijyanye no gutoza twinjize muri korali neza uratoza bigatorika bagatozeka bikemera yego nk'uko wabivuze abenshi muri twebwe baracyari bato kwigisha umuntu muto no kwigisha ukuze biratandukanye rwose kubigisha birakunda
no kuvuga ngo itandukaniro gusa ry'umuntu kiri muto n'umuntu mukuru haba hari ugukomera kwijwi icyo kiri mu bya mbere hanyuma ibindi ni technique z'imiririmbire kucyerekanye no gukomeza amajwi imyitozo dukora icya mbere igamije ni icyo gukomeza amajwi icya kabiri imyitozo dukora igamije ni uburyo bw'imiririmbire ariko mu buryo bushobora kugira injyana yanogera amatwi rero abantu barabifata kandi babikora neza urakoze abasore nk'abantu baba bafite amaraso ashyushye bari mu marera mabi nabonye harimo nabari n'abakibyiruka ababyiruka hari kigero najyaga numva kera nkiri umujene ntarasaze iwacu bavuga ngo bakambwira ngo ngeze mu mabyiruka mabi hahandi umuntu nyine abari mu afite yi ari umusore yiyumvamo imbaraga zose byoroshye gutoza abantu bamwe ni barumuna bawe abandi yenda mujya kungana ntabwo haba hazamo imbaraga za gisore bo ntago byabura ariko hari ubundi buryo dufatikanya muri korale harimo komite ya discipline harimo na komite ishinzwe iby'umwuka mu buryo bubiri rero izo komite zifatanya na komite ishinzwe iby'imiririmbire kugira ngo abantu babashe kujya ku murongo bivuze ngo amasengesho kuko twizera Imana ko ishobora byose nubwo ari mu gihe kibi cyangwa ari imyaka wakwita ko ari mibi mu gihe cy'ubuzima bw'umuntu ariko mu byukuri uko byamera kose hamwe no gusenga Imana yoroshya iyo mitima ikoroshya izo kamere hanyuma hakaba na komite ya discipline hari aho byanga nayifasha iyo komite y'ikora ibyerekeranye n'imiririmbire kuba hajyaho ibihano cyangwa se hajyaho mu buryo bw'ibiganiro cyangwa guha ibintu bugororangingo nta kibazo tujya tugirana byose bigenda neza murakoze nitwa Bikorimana Papi nkaba ndi perezida wungirije muri korali Delight Choir uri umuyobozi wungirije w'iyi korali umukanyi umutoza amaze kuvuga ati ibijyanye n'iby'umwuka yabikomoje tubwire muraririmba gusa nubwo yabikomojeho ntabivugeho ariko tubwire ibijyanye n'iby'umwuka bihagaze gute muri korali yanyu yego murakoze cyane ibijyanye n'iby'umwuka muri korali navuga uburyo tubikora iyo tugiye gukora practice akenshi turabanza tugasenga habaho umwanya wo gusenga kandi akenshi abashinzwe iby'umwuka muri korali bajya bategura igihe cy'amasengesho yo kwiriza ubusa no gusenga yakunda kuba buri kwezi kwa mbere kw'igihembwe igihembwe gitangiye dutangirana n'amasengesho ibyo byose rero ni bigenda bidufasha kugira ngo nubwo turirimba ibyo turirimba bitaduciraho urubanza twebwe ndetse nabo tubwira kugira ngo tubashe kwikiranura n'Imana yacu mbese muri make ni ibyo ngibyo bijyanye n'iby'umwuka tugenda dukora muri korali nka korali rero iririmba ubu mufite ibihangano bimeze gute hari indirimbo nshya mufite ese guhera kera kugeza ubu ngubu ibijyanye na products cyangwa ibihangano byanyu bimeze bite bo kuri ubu ngubu tuvugana hashize iminsi 10 nimba nibeshye cyangwa 12 dusoye indirimbo nshyashya yitwa Yasoko ni indirimbo nziza ivuga ku bijyanye n'igihe tugezemo ko abantu bagomba gutekereza ku gihe turimo bakivugurura kubera ko tugeze mu gihe cy'imperuka iyo ndirimbo rero niyo duheruka gusora hari izindi ndirimbo twari twarasoye mu minsi ishize dufite indirimbo ziri kuri YouTube channel yacu yitwa Delight Choir hagiye hariho indirimbo nyinshi zitandukanye dufite n'ama audio yandi tukiri gukora hari na video yindi duteganya gusohora mu kwezi gutaha ibyo byose ni ibihangano dufite turabifite byinshi ndetse n'umwaka utaha mu kwa gatatu dufite konseri turi gutegura ku buryo tuzashyira hanze na audio z'izo ndirimbo nyinshi dufite muri studio mbese ibihangano byo birahari cyane byinshi ukiri aho ngaho rero uvuga uti turimo gutegura igitaramo nagira ngo muri rusange utubwire noneho igenamigambi rya korali yanyu
ibikorwa muteganya uretse icyo ngicyo sinzi yenda niba wakivuga mu buryo burambuye cyangwa niba hari ibindi bikorwa nka korali muteganya yego murakoze cyane bikorwa duteganya ikituraje inchinga cyihutirwa cyane twatangiye kugikoraho ni icyo ngicyo cya konseri dufite mu kwa gatatu konseri dushaka ko tuzakora mu buryo ugezweho bwa live full live tukaba twaratangiye ama practice kuri ubu ngubu turi gutekereza ko mu kwa gatatu bizagera imyiteguro imeze neza cyo ni igikorwa kituraje inchinga twimirije imbere cyane urumva iyo konseri niho tuzanaronchingira audio yacu ya kabiri kubera ko dufite audio na video volume ya mbere rero mu kwa gatatu turateganya no kuronchinga audio ya kabiri ibindi bikorwa dufite muri korali ni igikorwa tumaze iminsi dutangije ku Ruyenzi cy'ishuri ishuri rya muzika ryigisha umuziki ni ishuri twaritangije mu kwezi kwa gatandatu ariko uko ryakiriwe neza cyane abanyeshuri bo kwigisha barahari benshi twigisha umuziki yaba piano yaba gitari yaba audio production yaba nama practice room no kwigisha kuririmba ibyo byose ni ibintu dufite mu bikorwa dufite turi gukora ubu ngubu ndetse na studio yacu ihari rero ibyo ni bikorwa twimirije imbere turi kugenda dukoraho muri no minsi murakoze amazina yange nitwa Shimwa Teta Desange nkaba ari ngiyewe secretary nkaba numubitsi wa Delight Choir korali y'abantu biganjemo abanyeshuri ariko ifite ibikorwa bikomeye nk'ibi ngibi mukura hehe ubushobozi bwo kubikora korali nkingi rero ubushobozi tubukura muri twebwe ubwacu kwako abamwe babarimo bakora abandi tugasaba ababyeyi ariko tukagira n'abandi bantu badukunda badufasha akaba bitwa abamambure bacu niwe nabo badukuraho nyine ubwo bufasha bwo gukoresha mu bikorwa byacu bya buri munsi nka korali biba biboroheye nkamwe yenda ibyo mwikeneyeho by'ibanze kuko mujya kwaka ubufasha ari uko mwamaze mwebwe kugira ibyo mukemura nka higanjemo abanyeshuri biba biboroheye ntago biba byoroshye ariko twizera Imana byenda bishoboka kandi abamambure bakadufasha abamambure banyu rero n'ababyeyi banyu babafasha mwumva ari ubuhe butumwa mubafitiye ubutumwa dufite abamambure nuko batwizera bakomeza kutwizera bakatwongera icyizere cy'uko ibyo baba bari gusupportinga natwe ubwacu tuba dushaka ko bigera kure kandi twifuza yuko bakomeza kudukunda bagakunda n'ibikorwa byacu kuko nta muhate wose ku mwami ababyeyi se bo mubanye neza ku buryo badafite ikibazo cyo kuba bakomeza kubafasha yego ababyeyi tubanye neza cyane turi urugero rwiza nitwa Ariette Kanyange tumuririmbyi wa Delight Choir korali yanyu ifite ibikorwa byose ariko se bite n'ibijyanye n'ahazaza hanyu muhateganyiriza iki muteganya ko bizagenda gute muracyara abajene ejo bundi mugiye gukura bamwe bagira igihe cyo gushinga imiryango ni irihege na migambi ya korali yanyu murakoze ku wajyanye n'ahazaza hacu igihari cyo nuko twifuza gutera imbere mu buryo bw'imiririmbire kuko nicyo korali imaze ikintu tugatera n'imbere mu buryo bw'ubushobozi ariyo mpamvu dufite ishuri rishyashya ridufasha mu buryo bw'ubushobozi ikindi muririmbire kifuza gukora kugira ngo twamaze ubutumwa bugere hose bashe kugera ahantu hatandukanye hanyuma mu byo muteganya byo kuba ubutumwa bwakwira hose ese harimo uburyo mujyana n'aho isi igeze ubwo isi aho igize isigaye yarabaye umudugudu ili online cyane ese namwe izo mbuga murazikoresha yego imbuga nkoranyambaga turazikoresha dufite Instagram ariyo Delight Choir na YouTube channel ya Delight Choir imbuga zose turazikoresha no sumina tubona
nk'abantu mukiri abajene ariko muje mu gihe cy'isi ahisi igeze mu buryo bw'ikoranabuhanga cyane mubona ari akahe kamaro iri koranabuhanga rifite by'umwihariko mu butumwa mutwaye urugero rwa hafi natanga nk'indirimbo zose dushyira kuri YouTube channel comments tubona akenshi ziva ku bantu tutaziranye nabo batubwira courage mukomerezaho ibintu nk'ibyo tukabona ko imbuga nkoranyambaga nazo ziri mu bintu bidufasha kugira ngo ubutumwa bwacu bugere hose niki noneho mubwira abakunzi banyu babamenyeye kuri izo mbuga nkoranyambaga bakomeze badukunde badusupportinge bakunda indirimbo zacu badufollowinge then babashe no gusharinga indirimbo tuba twashyize kuri YouTube mu bihe biri imbere muzakomeza gukora nk'uko nguko cyangwa muzagira umuhindure uburyo bw'injyana njyewe nagerageje gukurikira ibihangano byanyu mbona injyana ntirahinduka nk'abantu baduhimbira indirimbo biterwa n'uko muka yaberetse injyana irizana nago tuvuga ngo dufite injyana imwe ihoraho turirimba gutya biterwa n'uko indirimbo imeze kandi tugerageza kurima mu njyana yose umuntu wese yakwisangamo haba bakuze cyangwa abajene cyangwa se n'abana hano rero turi ni muri studio za The Light Choir bakomeje kutubwira ko bafite reka producer abanze atwereke muri makeya ibyo dusanze arimo gukora anadusobanurire ibyo ari byo hanyuma tuganire hano sanze ndimo gukora indirimbo nshyashya ya The Light Choir indirimbo yitwa harijwi numva rihamagara ubwo rero nyuma yo kwiga indirimbo baraje barayirecordinga hano ubona tuba dufitemo amajwi agiye atandukanye hari za soprano arizo zizi tukagira na za alto alto nazo ziri hano no tukagira na tenor ndetse na bass byose biri kumwe uvuga ngo na majwi yose none twayahuje harimo n'ibicurangisho yose ari kumwe ndetse n'ibicurangisho nyuma rero yo kubihuza amajwi umuntu ahita yahanagura nyine akaba arimo isuku kurya atandukana n'amajwi yafatiwe ahandi hantu runaka wenda nko mu rusengero cyangwa mu bitaramo noneho icyo gihe indirimbo ibigeze ku musozo ku buryo iba ifite ubushobozi bwo kuba yasohoka ubundi ikajya kuvuga ubutumwa Ubu bigutwara igihe kingana iki nko gukora indirimbo ukaba uyirangije byose nyine birimo n'abaririmbyi kuza bakaririmba yego urebye ubundi indirimbo ishobora gufata hagati y'amasaha ane n'atandatu ariko yari indirimbo yahawe umwanya kitabwaho cyane ishobora no kurenza umunsi cyangwa n'iminsi ibiri kuko ibitekerezo biri kugenda biza uko bwije n'uko bukeye wenda hari ibitekerezo by'amajwi mushaka kongeramo cyangwa amajwi y'ibicurangisho mushaka kongeramo ya nuvuga ngo birashoboka ko indirimbo yafata hagati y'amasaha atatu kugera kuri atandatu cyangwa se ikanarenza bitewe n'uko muba mukiri kuyikoraho yego reka tuve muri studio gato noneho uhindukire maze urebe abari hano kuri kamera hanyuma noneho tuganire ni David abantu benshi ngira ngo abantu benshi bakuze nkanjye nakumenye muri The Way of Hope niho nakumenyeye bwa mbere ariko
ubwo tugiye kuganira kuri iyi studio ya The Light ariko muri rusange nkawe turahera kuri wowe bwite David ni muntu ki noneho mu bijyanye by'umwihariko na production yego bwo nkuko akomeje kwivuga amazina yange ni David nkabandi umuririmbyi muri chorale The Light Choir ndetse nkabandi n'umuririmbyi muri The Way of Hope Choir ndi umunyamuziki ndi umucuranzi ndi umuhimbyi ndi ntunganya n'indirimbo niko mwabibonye production ni ibintu natangiye kera ni ibintu bigenda biza gakiye gakiye ugahera kwiga gucuranga piano guitar ibikoresho bitandukanye noneho nyuma wiga software yo gukora indirimbo rero nagiye kubyiga ku buryo nyine ubumenyi bwiyongereye atari ibyo ugenda utoragura ahantu hagiye hatandukanye nyonese kuvuze ko watangiye umuziki kera nkaba mbona nawe ukiri mutoya ubwo waba utangiye unganuza cyane none ibya umuziki wo muri rusange ushobora kuwutangira uri muto uri n'umwana ako production ikorwa n'abantu batangiye gukuramo gake ubwo nawe wasanga baratangiye gukora kuri piano cyangwa ni bya production nabwo ukiri muto natangiye gucuranga kera nko muri 2007 icyo gihe nigaga nko mu gatatu primaire kuko mu rugo habaga hari piano niho yabikwaga piano ya korali ababyeyi banjye baririmbagamo ubwo urumva naho natangiye gucuranga noneho bigenda bizamuka hanyuma nsoje amashuri yisumbuye nibwo nagiye kwiga production byimbitse noneho mbitangira nk'umwuga tangira kubikora noneho nk'umuntu wanabyigiye byagufasha igihe kingana iki no kuvuga ngo wowe yenda wabyize uri ufite n'impano ariko ubona yenda yudafite impano ari ukujya kubyiga kubera ko bikunze gutyo gusa cyangwa kubera ko birimwe amafaranga cyangwa kubera ko ariho ubona uzayashakira byagutwaye igihe kingana iki byari kugutwara igihe kingana iki utabikunda ubundi iyi software ikoreshwa mu gutunganya indirimbo yo nayize amezi atatu ariko ubwo nuko nari nsanzwe nzi gucuranga ubundi urebye gucuranga nicyo kintu gitinda kugira ngo umuntu akimenye ariko ubundi software yo cya production ni amezi atatu yonyine ariko kwiga gucuranga urumva kuva icyo gihe nari ndi kubyiga kuva icyo gihe muri 2007 kugeza 2018 nari nyimo kwiga gucuranga urumva kwiga gucuranga ni ibintu nyine bitinda bitewe n'impamvu runaka zigiye zitandukanye yego ubu rero iyi studio ni ya The Light Choir cyangwa ni iyawe oya iyi studio ni ya The Light Choir niho ibihangano byacu bikorerwa twifitiyemo abatoza abahimba abacuranzi ndetse nanjye producer rero byose nitwe tubyikorera ni ukuvuga ngo produit kugeza kuri audio ishobora gusohoka ijana ku ijana iyakorewe ari igihangano cyakozweho n'abantu bo muri The Light Choir rwose yego ari abanditsi na audio production yego hanyuma rero iyi studio uretse kuyikoramo ibihangano bya The Light Choir ukorera n'abandi bantu yego dukorana n'abandi bantu batandukanye amakorali cyane yo muri iyi ntara tujya tuyakorera ndetse n'amakorali menshi aturuka ahantu hatandukanye ariko kuko dukunda gukorera korali z'ahantu kure atari hafi biba ngombwa ko tubasangayo kuko korali wenda nka korali y'urusizi urumva kugira ngo itege ize inaha byagorana rero ni twebwe tubasangayo tujyana ibikoresho none tukabasangayo kugira ngo turengere n'umwanya bari kuzakoresha cyangwa se n'amafaranga bari kuzakoresha mu rugendo biravuze ngo iyi studio yanyu mushobora kuyimukana mugasanga abantu aho bakorera yego cyane rwose ni naho iterambere rigeze cyangwa na kera byarashobokaga oya kera aho wabaga uturuka hose niwe wazaga kuri studio yego ariko ubungubu byarahindutse kuko studio zikigeze zisigaye zifite ibikoresho byimukanwa no kubipakinga ubundi mukabasanga aho bari aho baba bari hose no kubasangayo
nubwo haba ari mu rugo rw'umuntu bisanzwe inzi isanzwe yego cyane singombwa ubiterambere aho rigeze singombwa ngo muri codingire muri studio bitewe na microphone zigeze ziri kino gihe hari ukuntu ushora kuzisettinga kuryo zidafata ibindi bintu byahandikuri ya kuryo rero buryo nk'imvura umuyaga yego yego ibyo byose microphone dufite twebwe nago zibifata niyo mpamvu aho twagiye ushora gusanga batoranyije kujya mu rugo rw'umuntu runaka kaba ariho dukorera ya ahabonetse hose turahakorera. Uranyemerera ngo waza kabazo kamatsiko. The Light Choir iracyari ntoya mu bijyanye no kuba n'imyaka n'igihe bamaze. Ariko bafite studio mu gihe hari na korali nkuru zitanafite n'ibyuma byabo kandi zimaze igihe. Mwebwe ibi bintu mwabigezeho gute? Ya ubundi navuga yuko icyambere n'Imana n'Imana iba yaraciye inzira. Hanyuma akazaho no gukora cyane nkuko mwabibonye turakora cyane ndirimbo mu bushobozi nubwo babigoranye ariko nyine tugakora cyane rero ahantu bino byose byavuye ni mu gukora kwacu mu gukora kwacu haba mu buryo bwo mu mwuka ndetse no mu bushobozi niho twaricaye turatekereza ati ni gute twakora ikintu ku buryo kitugirira akamaro ndetse n'abandi dufatanyije umurimo kikabagira akamaro ubwo niko gutekereza gukora ishuri nk'uko mwaribonye haruguru ryigisha umuziki gucuranga kuririmba ndetse dukora na studio ku buryo ibihangano byacu ndetse n'abandi dufatanyije umurimo tuzaya dukoreramo ibyo bihangano byacu bikaduteza imbere kandi bigakora n'umurimo ibijyanye n'ishuri byo bimeze gute abantu baza kwiga bimeze gute se abashatse kurizamo binyura mu zihe nzira dufite kugeza ubu dufite ishuri rimwe ari ryo mwabonye araruguru ntabwo turakomeza kugenda twagura ibikorwa byacu gusa iryo shuri rirahari hano kuri yenzi ryigisha gucuranga piano gitari kuvuza ingoma saxophone kuririmba byose bijyanye n'umuziki turabyigisha hanyuma rero abantu bashaka kwiga baza hano ku cyicaro kuri yenzi haba hari receptioniste baravugana ni biroroshye cyane ukundi kiga bikagenda neza akugeza ubu ngubu mubona imbogamizi muhura nazo ari izihe yenda kuri ibyo ngibyo bijyanye n'abanyeshuri kubigisha ahanini imbogamizi zihari nuko ni ibintu bitumvwa n'abantu neza kuko hari igihe usanga nk'umuntu mukuru ukuze ufite imyaka nka 30 cyangwa 40 yo kuvuga ati ibyo bintu ni iby'abana baba bagifite amaraso ashyushye cyangwa se wambona ndi kwiga yavuga ngo iki urumva icyambere ni uko abantu batari babyumva neza noneho icya kabiri nanone umubare munini dufite w'abanyeshuri biga gucuranga no kuririmba n'ubundi ni abakiri batoya abanyeshuri rero ugasanga muri vacances nibwo bahari noneho igihe cy'amashuri cyagera bakajya ku ishuri ubwo rero dusigarana n'ababa biga hano hafi biga externe niho dusigarana urumva nayo ni imbogamizi ariko nyine turi gutekereza kwagura ku buryo tuzajya tujya no mu bigo by'amashuri kigisha yo gucuranga no kuririmba bikajya muri curriculum y'ibyo bigo ubundi si wa mugana umuziki si w'abana batoya hari umuntu wiga kuze urumva abantu benshi bakunda kuvuga gutyo ariko hari abantu twigisha none bakuze ubu hari umusaza w'imyaka 65 uri kwiga gucuranga urebye ntabwo aba ari kubyiga kugira ngo abikore nk'akazi cyangwa se ikindi ahubwo abikora kuko aba bikunze uburyo iyo ari mu rugo ashobora gucuranga cyangwa se ku rusengero rw'iwabo akaba yacuranga indirimbo zo mu bitabo urebye n'ibyo ngibyo nawe ubundi kwiga ukuze bwo birashoboka nawe ahubwo uzaze wiga nanjye nzaza nige ariko njyewe nziga production y'amajwi iyo nzi nyine nijyanye n'itangazamakuru ariko iyo nayo nzaza nyige karibu uzakwigisha hanyuma iyo rero muvuze kwiga abantu bashobora guhita batekereza ibijyanye n'amafaranga ibijyanye n'ibiciro byanyu biroroheje cyangwa biragoye murakoze ibiciro byo biroroshye cyane kuko nk'uko natangiye mbivuga ibi ni ibikorwa twakoze kugira ngo bidufashe ndetse bifashe n'abo dusangiye kuvuga ubutumwa
ubwo urumva ntabwo tubikora nkaho ari business ku buryo dushaka gutera imbere cyane mu rwego rw'amafaranga. Niyo mpamvu nyine ibiciro byacu biri hasi cyane ugereranyije n'ibindi bigo byigisha gucuranga. Twebwe tubikora mu nzira yo kuvuga ubutumwa. Yego. Kugeza ubu ngubu yenda haba hari nk'abanyeshuri. Abanyeshuri ubu ngubu banyu bari ku ruhe rwego, aba mbere bageze hehe, aba bakurikira se bigeze hehe, umuntu agraduatinga muri iri shuri ryanyu nyuma y'igihe kingana iki? Ya murakoze. Ubu tumaze uku n'ukwezi kwa kabiri turimo, tumaze dutangiye, urumva ntabwo turagira abasoje kwiga kuko twebwe icyiciro cya mbere ni kiga amezi atatu, cya kabiri ni kiga amezi atandatu, hanyuma icya nyuma ni kiga umwaka wose. Ubwo urumva tumaze amezi abiri, urumva nabi icyiciro cya mbere ntabwo baraboneka. Gusa kuri ubu ngubu abo twatangiranye bamaze amezi abiri, bo bageze ku rwego rwo kuba bacuranga nk'indirimbo yo mu gitabo cyangwa se bagacuranga n'indi ndirimbo iyo ari yo yose nyine mu buryo bworoheje. Ya kuko ntabwo bararangiza amasomo yabo, ariko ubu aho bageze bafite ubushobozi bwo kuba bacuranga indirimbo yo mu gitabo. Yego. Abantu rero bifuza kubagana, ubwo ni mu buryo bubiri. Hari abifuza kubagana ngo mubakorere production, mubatunganyirize ibihangano, hari n'abifuza kwiga. Yenda badukurikiye murababwira iki? Icyo twababwira bose muri rusange ni uko amarembo arafunguye. Wabikunze watugana, kuko ni nkuko twahoze tubivuga, ni umushinga cyangwa se ni umurimo wo kuvuga ubutumwa. Rero icyo ni icya mbere kuri bose abashaka kwiga gucuranga cyangwa se bashaka kwiga production. Hanyuma reka nibande ku bashaka kwiga production, kuko njyewe niyo nigisha. Ibi production ni ibintu byoroshye, ibintu byoroshye cyane, ku buryo mu gihe cy'amezi ane cyangwa atanu uba wabimenye, ku buryo buri ku rwego rwo kuba wakora indirimbo igasohoka kandi ifite ireme. Kuri urumva ni igihe gitoya cyane, ahubwo ni karibu n'ibihute tubigishe ku buryo za ndirimbo zo mu ntara z'iwabo ku matorero yabo nabo bajya bazikora atari ngombwa kwirirwa bajya mu mastudio atandukanye. Yego. Yego, ni producer David twaganiraga muri studio itunganya umuziki mu buryo bw'amajwi, akaba ari studio ya The Light Choir. Akabazo ka nyuma k'amatsiko, yenda murateganya kuzakomeza gukora production, ibi bikorwa muzabyagura cyangwa aho biri mubona bihagije? Yeah, murakoze. Ibikorwa byo tuzabyagura, ko tuzabyagura mu rwego rwo kuvuga ubutumwa n'ubundi, ariko atari mu rwego rwa business, kuko turashaka noneho kuzajya tujya ku matorero atandukanye. Hari abantu baba bifuza kwiga gucuranga, ariko wenda bitewe na n'ibikoresho biri ku nsengero z'iwabo bitakunda ziba ziri gukoreshwa. Rero turateganya kuzajya tubasangayo noneho tukabaha amahugurwa y'uko bacuranga. Icyo ni kimwe. Turanateganya kandi nanone kuzajya tuvuga ubutumwa biciye muri iyi studio, ku buryo turi guteganya yuko tuzajya dusanga amakorali agiye atandukanye ku matorero atandukanye, noneho tukabakora indirimbo. Hari amakorali yo mu ntara zitandukanye baba badafite ubushobozi bwo gukora indirimbo cyangwa se badafite ubushobozi bwo kuza i Kigali, kuko niho haba amastudio ahanini menshi. Hari korali rero z'ahantu kure zigiye zitandukanye ziba zidafite ubwo bushobozi. Rero turateganya kuzajya tuzisangirayo noneho tukabakorera indirimbo mu buryo bworoshye. Ni ibyo ngibyo turi guteganya. Ni David wakoze cyane kwemera kuganira natwe. Ubu ngubu si abaproducer ko mukora nijoro, ugiye gukora cyangwa ugiye kuryama? Ntabwo kuryama. Ubu ngubu hari korali izaronshinga ku isabato, kandi ndacyafite indirimbo zabo zitarangiye. Ubwo nizo ngiye kuba ndi gukora. Ubwo aho numva naniwe nibwo ndi buryame. Ariko ubwo urumva mfite akazi ngiye gukora. Reka tukureke ukomeze ukore, kandi wakoze cyane kubw'umwanya waduhaye. Murakoze cyane. Tunasatira umusozo w'iki kiganiro. Perezida, hari ubutumwa bundi mwumva mwaha abantu bo mu byiciro bitandukanye? Hari abashobora kubabona bakavuga bati se iriya korali yagera iwacu gute? Abo ngabo bose ni iki mubabwira?
Icya mbere ni ugukomeza gushimira abantu bakomeza kudukurikira, bakomeza gukurikira ibihangano byacu, yaba kuri izo mbuga nkoranyambaga, kandi ikindi turashimira ababyeyi bacu uko bakomeje kugenda badutera inkunga, abamambure turabashimiye. Ibi byose twagezeho ni ukubera bo, badahari ntabwo byari gupfa gukunda. Hanyuma nanone turifuza ko kugeza ubutumwa bwacu ahantu hatandukanye. Niyo mpamvu ngiye kubaha nimero aba ku yandi matorero yifuza ko twazajya kubataramira, kugira ngo bazajye baduhamagara. Twahamagariwe kuvuga ubutumwa. Nimero zacu za telefone badusangaho ni 0780810734. Ku bantu bose babyifuza twabataramira aho bazadukenera hose, icyo twahamagariwe. Ndumva ari ibyo, murakoze. Turi kugana ku musozo w'ikiganiro twagiranaga na Korali The Light Choir. Ni korali yo mu itorero ry'Abadiventisi b'umunsi wa karindwi rya Ruyenzi, riherereye mu ntara y'ivugabutumwa ya Ruyenzi, ni mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo, mu bijyanye n'imitegekere y'igihugu cyacu. Dusoza rero, reka dusabe umwe mu baririmbyi b'iyi korali, Harriet, adushyire imbere y'Imana. Senge Uwiteka Mana, turagushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye kuko amahirwe waduhaye, tugushimiye kuba wabanye natwe, ikiganiro gitangiye kikaba gisoje amahoro, uhabwa icyubahiro. Duciye gufi ngo utabara twagenze nabi, aho twakoze ibitari byiza imbere y'amaso yawe, tubabarire. Bana natwe turinde, duhe gukomera, duhe gutera imbere nka korali, duhe gukomeza kwamamaza ubutumwa bwawe bwiza, mu izina rya Yesu. Amen.